Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Tubifurije Noheli nziza, tubifurije umunsi mwiza, tubifurije umunsi udasanzwe, umunsi w'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Twibuka kuvuka kwiwe, twibuka uburyo yaje muri iyi si, twibuka agakiza twabonye. Haleluya! Tubifurije umunsi udasanzwe, umunsi utari uwo kurya no kunywa, umunsi ahubwo wo kwibuka cyane umucunguzi wacu Yesu Kristo. Turaganira ku ijambo rivuga ngo umwana yatuvukiye. Yesaya 9:5 haravuga ngo nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. Amina. Aya ni amagambo Yesaya yahanuye mu myaka myinshi. We yari ari mu mwuka, ngo ni uko arangije abona Yesu Kristo yavutse, abona umwari yasamye inda abyara umwana w'umuhungu. Ejo twaganiriye yuko yahanuye n'izina rye, yahanuye n'izina rye mu myaka hafi 700 mbere y'uko avuka. Ahanura n'izina rye, aravuga ati azabyara umwana w'umuhungu, azitwa Imanuweli, bisobanura ngo Imana iri kumwe natwe, cyangwa se Imana hamwe, Imana mu bantu bayo. Aha naho rero ageze ku 9 arongera avuga ati nuko rero wa wundi navuze, yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, data wa twese uhoraho, umwami w'amahoro. Haleluya! Uwo rero niwe waje kuvuka, igihe cyarageze, umwari koko Mariya asama inda, yari akirambagizwa, baramaze kumufiyansa. Ni inkuru ndende tutari bujyemo bitewe n'uko ijambo ryacu tuganira cyangwa ijambo ry'Imana tuvugana buri munsi dukoresha iminota mike cyane iba yibaza. Ariko uyu munsi wenje kwibutsa yuko Yesu Kristo turibuka kuvuka kwiwe, ka twahawe umwana w'umuhungu, ntabwo twamuhawe uyu munsi wa none. Bivuze ni umuyobozi, ubutware buri ku bitugu byiwe, ni igitangaza. Haleluya! Ni umujyanama. Haleluya! Ni Imana ikomeye, data wa twese turabanura ku butoni, ni umwami w'amahoro, ingoma ye ni iy'amahoro, araganje, arihagije, nta bwami buzamuheruka, nta bwami bwamubanjirije, na mbere hose yariho, ntagira itangiriro, ntagira iherezo, arabashije, ni umunyembaraga, afite ubuntu. Uwo twahawe arakomeye, arahambaye. Imana yo mu ijuru ibane natwe. Reka uyu munsi twenjoyinge, twishimire intsinzi ye, twishimire kuvuka kwiwe, twishimire, tugire umunezero, ariko twibuka urukundo n'ineza by'Imana twabonye ubwo twahabwaga Yesu Kristo. Turanezerewe Mwami Yesu kuko twahawe Yesu Kristo kugira ngo aruhure abari barushye, atange umurimo w'abatari bari.